Yesu umukunzi wanjye, makugungiraho, ubwo umuraba usumba n'umugarurwa cyane, umpishe mukiza we kugeza uhitira, unyobora ikinze no kunkiza unyakire. Nta bundi buhungiro, Mwami unyirokorere, ntunzibukire rwose, komeza ujye undengera, nkwisigire wenyine, ni wowe umpa imbaraga, uhashya abanzi banjye no kunkiza unyakire. Ngushime Mwami Yesu kutagira icyo unyima, usindagiza urushye n'urwaye uramukiza, urera bihebuje ntabwo ngutunganiye, ndi mubi bikabije wowe urakiranutse, ubabarira cyane kandi imbabazi zawe ziruta ibyaha byanjye, nyeza nkomeze nere, we soko y'ubugingo, nkundira nkuvomemo, unyuzure umutima nzagere ku bugingo.